It doesn't have a really, doesn't really have a story behind it. Hold up. Yes, ngwaye ikaze cyane mukunzi wa Rwanda Trends dukurikira gatanu kuri gatanu. Tugiye kugaruka ku bintu abantu bagomeje kutubwira ngo tuzabagarukire ku bijyanye n'ibintu Pamela akunda gukora rimwe na rimwe kumwe na The Ben. Ariko byagoranye kubibona, ariko twagerageje kugushakira imwe mu bintu bitanu utigeze umenya burya Pamela akunda cyane gukora iri kumwe na The Ben cyangwa batari kumwe. Ni ibintu bitanu giye gukurikira hangana uraza kumirwa, kuko ni ibintu twagendeyeho cyane cyane tureba amavideo amwe yagiye ajya hanze n'imwe mu bikorwa bimwe tutagiye tumenya, ariko twagiye tubona nk'itangazamakuru ryo tugiye kugenda tukugeza. Ibi bintu bisa naho bisekeje ku ruhande rumwe, nanone ukibaza uburyo Pamela bameze, ubyimajinye uburyo biba bimeze. Ngwaye ikaze cyane, reka turebe ibyo bintu ibyo ari byo. Ikintu cya mbere Pamela azwiho cyane ngiye ari kumwe na The Ben, imwe na rimwe tugenda tubibona, ni umukobwa ukunda ikintu bita video calling cyangwa se n'amaselfi, rimwe na rimwe amafoto menshi n'amavideo menshi asohoka Pamela ni ukunda kuyashyira hanze, dore ko mu mikorere akenshi akunda gufata amaselfi rimwe na rimwe ari kumwe na The Ben cyangwa se na mukuru we bita Sonia. Ngo ni umuntu rwose usanga telefone ye yuzuye amafoto yagiye afotora rimwe na rimwe we na The Ben, ngo bakunda kugenda ngo babipfukuna, ariko ngo ni ibintu babisekeje ngo ubona bari gutongana barimo barapfa ku umwe ari gufata amaselfi n'undi, kuko Pamela ni umuntu ugerageza gushaka kwerekana ibiharimo rimwe na rimwe ahariho hose, ariko yakomeje kugenda agorwa no kuba yarabaye umustari kuri uru rwego. Gukundana n'icyamamare nka The Ben byatumye agabanya, ariko ngo ni kimwe mu bintu akunda gukora cyane, ngo akunda guseriraho n'abantu bari kumwe noneho by'umwihariko The Ben nk'umuntu ukunda kugira ubuzima buri prive, ngo abo bajya babipfa cyane. Iki ni icya mbere. Reka turebe icya kabiri. Ikintu cya kabiri cyatangiye kuvaho The Ben yahuye na Pamela, noneho akaza kumusaba ko Pamela akaza gusaba The Ben kumuririmbira. The Ben yarabikoze nk'umusinga cyangwa se nk'umuririmbyi usanzwe n'ubundi, ariko ngo Pamela akomeje kujya muzonga cyane ngo rimwe na rimwe ngo hari igihe ngo amusaba kumuririmbira zimwe mu ndirimbo za kera, kuko Pamela yamubwiye ko ari indirimbo yagiye akunda cyane mu bihe byo byatambutse, ari nayo mpamvu bakunda kubipfa mu buryo bwo kugira ngo akomeze agenda muririmbira. Ariko The Ben akabikora kuko n'umukunzi we babaye musabye. Rimwe na rimwe Pamela ngo akunda kubaza The Ben niba atajya mubona nk'akantu k'agasazi bitewe n'uko akomeza kugenda muhatanga muririmbire, ariko ni imwe mu bintu Pamela yishimira cyane kandi bajya babipfaho, kandi ukabona ari ibintu ngo bisekeje cyane. Ikintu cya gatatu twakubwira ni uko burya nawe ubirebye neza uhita ubibona koko. Umuntu bita The Ben ni umuntu ukunda gukora siporo mu buryo bushoboka bwose, ariko ngo Pamela we ntabikozwa ibintu byo gukora siporo, ngo ni ibintu yanga mu buzima bwe. Yego, arabizi ko siporo ari ikintu cyiza, ariko ngo kugira ngo azakore siporo ni imwe mu bintu bikunda kumugora cyane. Rimwe na rimwe The Ben akunda kumufata bakajya muri siporo, ariko ni za siporo usanga nta telefone nta kintu na kimwe bafite, kuko aramuzi neza ko ari ikintu akunda gufata amafoto. Rimwe na rimwe iyo bigeze ku kintu kijyanye na siporo, Pamela ni ikintu rwose adakunda gushyiraho umutima. Mu gihe afite mukuru we nk'uko uri kureba ku mashusho bita Sonia, we agaragara kenshi abantu bamukurikira ku mbuga nkoranyambaga ze usanga ari umukobwa uhora muri gym cyangwa se uri gukora siporo mu buryo bushoboka bwose. Ariko Pamela w'ikintu wamubaza ni ibijyanye na fashion rwose aba ari imbere cyane, nicyo kintu akunda kuba yitaho cyane. Rimwe na rimwe no mu buryo bwa social media ni umuntu rwose ubura active cyane mu buryo bwose bushoboka, ariko siporo cyo ntaga yikozwa. Ariko nk'umukunzi we The Ben akomeje kugenda yimutoza nk'uko twagiye tubibona, bamwe na bamwe bagiye babibona, ariko ni amashusho ataragiye hanze, ariko hari abantu benshi bagiye bababona rwose arimo aragerageza kuba yamutoza gukunda siporo. Nubwo hari ikiganiro yigeze gukora agaragaza ko akunda siporo, ariko bwari uburyo bwo kugira ngo bakomeze akazi. Ariko iki ni kimwe mu bintu nanone Pamela rwose adakozwa akunda gupfa, ariko ni bya bintu ibindi turi kugarukaho, ni ibintu bo bita The Ben na Pamela bakunda gupfa, ariko bya bindi by'abakunzi atari ibintu byo kugira ngo bashwane, ahubwo ari utuntu tudusekeje hagati yabo.
Ikintu cya kane twakubwira cyane cyane gikunda kuba hagati y'aba bantu bombi ariko kitajya gikunda kumenyekana n'abantu akenshi abantu babimenya n'abantu babakunda babakurikira ku mbuga nkoranyambaga zabo zose ni ikintu kijyanye no gufuha cyane kuwitwa uwicyeza Pamela. Pamela afuhira umuntu bita The Ben ku rwego rwaho The Ben mu gihe yajyaga gufata amashusho y'indirimbo Why yari ari mu gihugu cya Tanzania ni umuntu wacungiye hafi mu buryo bwose bushoboka ngo yakundaga kumenya neza ese umugabo wanjye ari gukora iki ari kumwe nande kuko ibintu byifatwa ry'amashusho rimwe na rimwe ngo ni umuntu wafushye cyane kubera uri amukobwa ngo yarafukiye ku rwego rwo hejuru ariko kubera kwizera umugabo we n'ibintu atatinzeho ariko amakuru ava ku bantu begereye Pamela cyane ngo ni umuntu akundaga kumubaza rimwe na rimwe ibijyanye n'iyo proje yari arimo arakora rimwe na rimwe The Ben yakomeje kugenda musobanurira kiri kujya mbere cyose rimwe na rimwe Pamela kifuza kuba yajya kumureba muri Tanzania ahubwo bitewe n'uko The Ben yari yiteze ko azajya gutera ivi yanze kuhita amubwira ngo amusange muri Tanzania ahubwo baza gupanga ko baza guhura nyuma ari naho baje guhura nyuma bakajya I Maldives rimwe na rimwe uwo bita Pamela yakomeje kugira ubwoba cyane cyane yibaza avuga ati se uriya mukobwa yaza kuntwara umugabo cyangwa se akaza kuba yakora ikintu kigatuma umugabo wanjye atamera neza ariko ni bimwe mu bintu uwicyeza Pamela ngakunze kugaragarwaho cyane cyane iyo hari umuntu cyangwa se umuntu igerageje kuba yavuga nabi umugabo ariko nibyo bigomba kubaho kuko nta mpamvu yo kuba umugabo wawe yavugwa nabi uhari nicyo kintu cy'ambere rwose azwiho ngo ni umuntu utajyuje imbizi n'umuntu ubushaka kuvuga nabi The Ben ari nacyo gituma kenshi na kenshi iyo ari ahantu aba ari gucuranga indirimbo z'umugabo we mu minsi yatambutse atarakundana na The Ben yageragezaga kugaragaza abahanzi yakundaga dore ko yigeze gutangaza ko akunda Bruce Melody zimwe mu ndirimbo ze ariko aza kongera kumvikana avuga izandiba umuntu ariko biza kurangira bigendereye yagombye byabaye ngombwa ko indirimbo z'umugabo we azikunda yarazikundaga ahubwo nuko cyari cyagiye kwa kundi nyine umuntu abayumva indirimbo akayifiringa ariko byaje kugaragara ko uburyo ahantu hose ari atari kumva indirimbo ya The Ben ntabwo batuje ari nawe mwigeze kubona muri live yakoze ari kumwe na famiye ye akenshi indirimbo za The Ben zarumvikanye cyane si uko yari umukunzi we ari ari n'indirimbo yakunze bitewe n'ibihe yari arimo na The Ben cyangwa se arimo bihita bimukurura kumva indirimbo za The Ben akabasha kumva neza ibyo bihe akabifiringa ari nacyo kintu abantu benshi bakunda gupfa nawe ariko byagera kuri The Ben we The Ben akageraho ngakumva byamurenze rimwe na rimwe akabyishimira ikindi cya gatanu twakubwira uribuka neza uwitwa The Ben ni umuntu ukunda kugira ibanga mu buryo bukomeye cyane ariko Pamela we ntago ariko bimeze ntago dushatse kuvuga ko ari biri hanze ahubwo nuko ari umuntu ukunda kugaragaza ibihe byiza arimo cyangwa ikintu yishimiye ariko akakanya ikintu nakubwira ko wibuke neza The Ben atangaza ko Pamela ari mushikiwe cyangwa se amufata nka best friend mwitangaza makuru abantu bakabifata nk'ibintu bisanzwe igihe cyabaye kinini kiragenda biratinda ariko uwicyeza Pamela agize gutya abarabisohoye hanze agaragaza ko The Ben ari boyfriend we cyangwa se ari uwo bakundana byanyabye The Ben icyo gihe yaratamajwe Pamela we yanze gukomeza guhisha abavuga ati ndibeshye nkomeze nkindi umugabo wanjye bazamuntware asa naho yakiriyarinze ibintu icyo gihe The Ben noneho mu itangazamakuru yemeye ko Pamela bakundana niba wibuka neza mu itangiriro ry'iyi couple The Ben yakomeje kugenda abihakana ariko uwicyeza Pamela yaje kubisohora hanze aza kugaragaza ko The Ben ari fiance we cyangwa se ari n'umukunzi we byemewe ariko uwo bita The Ben yakomeje kugenda abihakana nakubwiye tugitangira kimwe mu bintu Pamela akunda no gusohora amavideo y'ibihe arimo aragira mu bihe bitandukanye ari na kenshi bijyanye n'amaselfi The Ben ni umuntu udashaka kugira ngo bigende bigaragara n'amavideo asohoka yose ni Pamela yasohora ahubwo The Ben nawe akaza gukiriringa wenda nawe akoze riposti ku ma platform akenshi Pamela ni ukunda kugaragaza ibihe byiza ari kugirana na The Ben ariko The Ben niwe ni ryabanga rye abayabitsimbye kure abantu babizi n'imbarwa rimwe na rimwe hari n'abantu batabizi ariko uwicyeza Pamela nk'umwe mu bantu rwose bagorwa cyane no kubaho ari umustari kuri uru rwego arimo ariko yakomeje kugenda byishimira na none
aka kanya nkubwire ko baherereye muri Leta Zunze za Amerika, ariko kugira ngo tubimenye twabimenye kuko ari Pamela wasohoye amavideo ayashyira kuri story ya Instagram. Sinzi niba hari umuntu bakurikira hasi muri commentaire mwatubwira nihe video uzi The Ben yishyiriye hanze ari kumwe na Pamela, idashyirwa hanze na Pamela. Amenshi amavideo menshi tuzi arimo aracicikana ku mbuga nkoranyambaga zitandukanye ni Pamela wayashyiraga hanze. Rimwe na rimwe abantu bagakomeza kubona ko Pamela burya ari umuntu w'umunyabirori, ni umuntu uzi kubyina kuri rwego hejuru. Ngira ngo namwe mu mashusho mwagiye mubona agira gutya rwose, akabyina akizunguza neza cyane, ukabona ko ari ibintu bishimishije. Ariko The Ben we mu gukomeza guhisha ibanga byarangiye tubimenye. Nkubwira kingi ya Rwanda Trends twakugezagaho ibintu bigera muri bitanu uwicyeza Pamela akunda gukora kuri The Ben bakunda guserera nk'abakunzi, ariko utuntu twa dusekeje hagati yabo ari nayo mpamvu nkubwira ngo kora subscribe kugira ngo ujye ubona byinshi bijyanye n'amakupu hano mu Rwanda tugenda tukugezaho. Ngira ngo niba nawe urimo urareba aya mashusho namwe mu mashusho uwicyeza Pamela agiye asohora hanze tutigeze tubona handi, The Ben ntigeze yasohora ariko uwicyeza Pamela agize gutya rwose bakayashyira hanze. Yango niyo video ureba ni Colombe wagiye yizisohora wabaye kumwe muri Maldives, ariko byose uragenda bimenyanga kuri Rwanda Trends. Ngushimira cyane we twabanye, nkubwira ko buri munsi twa tugufitiye amakuru y'imyidagaduro agezwe atandukanye, ubundi tugakomeza kugenda tubana mu buzima busanzwe. Ndagushimiye cyane kandi nizere kukomeje kugira ibihe byiza.